yanditse aravuga ngo erega abakristo benshi barangiritse, wigishwa nabi, ukizera nabi, ugakora nabi, ukayoba, ukayobya n'abandi. Ahubwo natubwire uwize neza yizi bihe kuko yaba ari ibyo yatwandikiye. Ijambo ry'Imana aravuga ngo nta wakwerekwa cyangwa ngo abonekerwe cyangwa ahishurirwe cyangwa se ngo arote ngo avuge ngo bivuye ku Mana birwanye ibyanditswe byera. Uriya wavuze mbivugira hamwe ngo urutonde ngo rwakozwe na Constante ni ikinyoma. Kaisari Constante ikintu yakoze asohora itegeko Imirano mu Butaliyani, yavugaga ko idini rya Christianisme ahubwo ryemewe mu buryo ofisiyere bwa leta. Pasi ubundi uri umuyobe cyangwa waje kuyobya abantu? Haje indwara y'icyorezo bakavuga ngo abantu bose barayikira ruko bambaye ubusa, bakongera kumwara. Iyi myambaro yabashiki bacu iriho uyu munsi niyo gushyigikira koko? Ese ntimureba ko tugeze muri Sodoma na Gomora? Ukuri tugezemo ariko dukurikiza. None pasi ubwo ushaka kuvuga ngo igicisi tugezemo duse nacyo? Navutse mu 1959, mama yampetse mu ruhu maze gucuka ko nari umuhererezi ndi umwana wa nyuma, urwo runta wundi warwambaye ikabutura yahozeho ndabizi ariko ipantaro nto yahozeho. Kandi noneho rero abatambyi kuko bambaraga amakanzu bambara iyo kabutura imbere, ntabwo yari ipantaro ihingutse hasi. None ko iyo kabutura muzi abatabye bari bayemerewe kuki umugore yambara mu karakara? Kandi muzi ko Imana yemera iyo kabutura? Noneho hari ikintu gikorana n'ijambo ry'Imana abantu bavangitiranya. Ikintu cyitwa umwuka wera yaje kubera b'Imana, ntabwo azari umusimbura ahubwo azari umufasha. Noneho rero wa mufasha yaje aduha imbaraga mu by'Imana yavuze, ariko ntavuguruza Imana kuko umwuka wera w'Imana ntabwo yarwanya Imana ubwayo ngo azane ibirarwanya ibyo twi isomeye. Kandi noneho rero ibyo tuvuga ni ibyo dusoma, ahubwo yagomba kuvuga ati ese ibyo uvuga wabikuye he? Noneho nkamwereka hari ibitabo bisa n'ibyanyegejwe bavuga ngo bya Makabe, Tobi, bya mwene Siraki, bya Baruku, bya Yudita. Ibyo bitabo byinshi buri yanse yetesama no mu isezerano rishya byari bihari byinshi. Ubutumwa bwiza uko bwanditse na Nikodemo, ubutumwa bwiza uko bwanditse na Mariya, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Pilato, ubutumwa bwiza uko bwanditse na Yakobo, ibyakozwe na Petero, ibyakozwe na Tomasi, ibyakozwe na Pawulo, urwandiko rw'Ilawodekiya, urwandiko rw'Abakorinto rwa gatatu, urwandiko rwa Apolo, urwandiko rwa Barinaba, ibyahishuriye Baruku, ibyahishuriye Zakariya, ibyahishuriwe Petero, ibyahishuriye Pawulo, ibyahishuriwe Mariya. Ibyo byose byari bitabo hatarabijonjora by'isezerano rishya. Ariko guhohoterana mu basenga ibidahuje byekuba, baba basenga Imana baje mu rusengero, baba basenga inka baje mu rusengero, baba basenga ibibajwe mu rusengero barahunga, niho babise ngo paganusi. Paganusi kera byasobanuraga umunyacaro mu Kilatini, baza kurihindura ngo nutembere Imana ariko yari umunyacaro. Noneho itoro rihinduka ikintu cyitwa akadubi. Niyo jya kuki ibyo bitabo bitigeze bishyirwa muri Bibiliya? Byaba ibitabo by'isezerano rishya byemeye binyuze mu kintu cyitwa orthodoxy, bisobanura ngo imyizerere igororotse. Iyi ndembera Imana Data wa twese umuremyi wa byose, ndemera Yesu Kristo wabambwe ku bwa Pilato, ndemera umwuka wera. Noneho babishyira mu kintu cyitwa ndetse Eglise Katolika yagarije gushiraho no kwemera ngo itorero universelle bashaka kuvanga ni Katolicisme. Ariko itorero universelle ntabwo ari Katolicisme Rome, ahubwo critere de Catholicité. Noneho critere d'orthodoxie, orthodoxie inyigisho zigororotse zidahushanije n'izi ntumwa zigishije. Uyu nguyu yitwa Jean Bosco Ntakiruta, ni umurundi. Yaranditse aravuga ngo bonjour, uyu muzehe vyose ko avyeza, none ntaramenya ko na Pawulo yavuze ati vyose turavyemererwa ariko siko vyose bitugirira umumaro. Aremeza ko gukosora Imana ari ikintu gisanzwe, gutobora amatwi, kwisiga amarangi, gutunga imisatsi y'imibadikano, aremeza ko ari ibintu vyiza imbere y'Imana. Imana ku Imana yaturemye ikaduha inzara, kuki mutazigumana mukazica? Tujye tugerageje cyo kuzica. Kubera iki muzica? Muzirekeyeho Imana ko yazibahaye. Ese ko twogosha ubwanwa Imana ko yabuduhaye, ko mu gihe cy'intumwa benshi baburekaga, kuki bamwe babwogosha abari ntibabwogoshe? Amategeko yose uhishe muri mwe aba ayatse. Azatujyana muri ya mazu meza yaduteguye, nitugerayo tuzahora turirimba. Nzaba kumwe na Eliya, nzaba kumwe na Aburahamu, tuzahora turirimba ushimwe.
twongeye kubasuhuza shuti bakundwa abavandimwe mwebwe mubana natwe buri munsi ko bukiye nuko bwije mukurikira ibiganiro byacu bitambuka kuri Iron TV cyakiriye ubutumwa bwiza bwa bw'Imana mugira amahoro y'Imana turabashimira cyane kugumwanya mufata mukurikira ibiganiro bitambuka kuri icano kandi turishimye cyane kubwo abantu bagenda baduha feedback batwereka ko hari impinduka nyinshi zimaze kubaho ku buzima bwabo mu birebana n'ubugingo kandi bigatuma babasha gushaka ubuzima mwisi bubaha Imana bakiranutse. Ikindi dushimira Imana cyane kuko abantu nyine barushaho kugenda bagira ubundi bumenyi kugusobanukirwa iby'urugendo rujya mu ijuru rw'agakiza. Ya rero uyu munsi turabakiriye twakiriye na Pastor Amazi Birego kugira ngo asuhuze abadukurikiye twinjire mu nyigisho zacu. Turabasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Twishimiye kongera kubabona mugarutse kuri Iron TV. Bushize twakoranye ikiganiro kandi ikiganiro mu by'ukuri abantu bakunze ubutumwa bwiza mwagije ku bantu nubwo hatabuzemo nyine babandi bahinyura ibintu kandi burya naje gusanga nta uneza Rwanda niko najyaga n'ubakira bavuga nta unezeza bose. Yesu araho bagize bamwita ngo ni Belzebul umutware w'abadayimoni ariko akagira n'ikindi gikundi cy'abantu benshi bamwirika inyuma bavuga ngo umwami umwami. Rero abantu benshi bagiye bashima ubutumwa mwatambukije kuri Iron TV hakaba abandi babigaye hakaba n'abandi babajije ibibazo bashaka gusobanukirwa. Rero mbere y'uko uyu munsi tugaruka ku nsanganyamatsiko yacu tugiye kuganiraho usibye ko dusa nk'aho tutagiye kure y'ibyo twize ubushize kugira ngo abantu bashobore kumenya tushaka kugira nibuza nk'ibibazo bibiri tubasomera mudufashe kubisobanura byanditswe n'abantu. Reka duhere ku kibazo cya mbere. Uyu yitwa Desire Heza Umuryango yaranditse aravuga ngo Iron TV mwe kutuzanira abayovya umugeni wa Kristo. Urumva uwo ni umurundi. Kuki ivyanditswe biri gusuzugurwa ngo si biri mu gihe cy'ubutumwa? Ese muribagiye ko Uwiteka azi byose? Uwiteka azi byashize byose n'ibizoza byose. Uwiteka yarazi neza ko ibiriho ubu ndetse n'ibizaza eko bizaba. None iyi myambaro yabashiki bacu iriho uyu munsi niyo gushyigikira kuko ni ikibazo. Ese ntimureba ko tugeze muri Sodoma na Gomora? Ese imyambarire mureba ubu ntabwo biri kugo biri kugusha benshi? Mujye muvuga ukuri kw'Imana mwe kurihinyika kuko Umwuka Wera niwe udusobanurira byose. Kuko imyambarire mibi yose izanwa na Satani itangirira ahantu runaka igakwira isi yose. Pase mbere ko dusumikira ikibazo uyu mwene data Desire urumva nkurikije ibi bintu yanditse bishingiye ku ijambo twavuze aho wigishije ku birebana n'ipantaro hari amutegeko kwa 22:25 aho wavuze ngo mu gihe cya Mose mu kigege cyo gutegeka kwa 2 nta mapantaro yakabaho nta nuwaruna yazi aho wagaragaje ko ahubwo wasangaga ari abagore ari abagabo bambaraga amakanzu. Sinzi iki uburyo urwo nyo wisobanura ko ari n'undi nasomye numva aragaragaza ko atari ko bimeze ngo ari naho Imana yategetse abatambyi kwambara ikabutura. Ngo kubera iki wavuze ipantaro kandi naho Imana yategetse abatambyi mu gihe bagiye mu gutamba yavugaga n'ikabutura ngo bivuge ngo ubu n'ipantaro ishobora kuba yari ihari. Hanyuma ikindi uyu muntu avuze ngo wavuze ko amapantaro yaje mu myaka 400 ishize. Arabati none se Imana ko yahozeho kandi rokandi zahoraho yari kuvuga ibintu byo mu gihe cya Mose gusa cyangwa ibyo yavuze nuko abona ko n'uyu munsi nabyo n'ubundi bizasohora ku bantu yabwiraga nabo muri iki kinyejana cya 21 turimo. Aba bantu cyangwa se uyu muntu Desire uramubwira iki? Utegeka kwa 2:22 umurongo wa 5 haravuga ngo umugore cyangwa umukobwa ntakambarane n'umugabo. Kwambarana no kwambara ibisa biratandukanye cyane. Kuko byari hari ikibazo cy'imihango iyo abagore yanduzaga abagabo
Imana yari yarabihanangirije ngo kugira ngo iyo mihango idakora ku mubiri w'umugabo kuko ntibyabyemeye no kureba uwo mugore. Mwirinde ayo makanzu yanyu mwambara aho muyabika umugore ye gufatiye umugabo atayiviraho agiye mu mugongo. Umugabo nawe ye gufata iyo umugore atayambara umugore yayiviriyeho ikamuhumanya. Noneho Mose yandikiye igitabo cyo gutera kwa kabiri ahitamo kuvuga ngo umugore cyangwa umukobwa kuko ari bo baja mu mihango ye kuzambarana n'umugabo. Cyari ikibazo cyo guhunga imihango, taho cyari ikibazo cyo kwambara ibisa bari basanzwe bambara amakanzu. Cyari ikibazo cyo guhunga imihango. Ego. Ikabutura yahozeho ndabizi ariko ipantaro nto yahozeho. Kandi noneho rero abatambyi kuko bambaraga amakanzu bambara iyo kabutura imbere ntabwo yari ipantaro ihingutse hasi. None ko iyo kabutura muzi ko abatabye bari bayemerewe kuki umugore yambara mu karakara. Kandi muzi ko Imana yemera iyo kabutura noneho tureke n'ipantaro. Ntabwo Mose yanditse ipantaro zibaho oya. Igipantaro zaziye ndabizi. Kandi noneho rero niba umuntu ashaka kudodesha adodesha umwambaro we, niki Imana yashaka kuvuga? Niba ushaka umwambaro udodesha uwawe, wifata umugabo yambaye ngo uwambare uri umugore utawuviraho. Cyari ikibazo cy'imihango. None Pasiteri, wenda nanjye tukiraho ngaho, urumva harakana avuze atangiye avuga ngo turi gutumira abayobye abantu ngo uri umuyobe. Pasiteri, ubundi uri umuyobe cyangwa waje kuyobya abantu? Ubivuga niyo wabisobanura. Nje uwo nize ndamuzi, nzo nize yuwariwe kanzi rero ko abasha kubiki ibitsanyo namubikije kugeza urya munsi. Hanyuma akantu yaravuze ngo none Imana yavugaga ibyo mu gihe cya Mose gusa cyangwa kuko Imana ihora iteka ryose ivuga n'ibizabaho mu iherezo? None kwambara na se ni iki atandukanye? Niba ajijutse ari umuntu muzima amenye ko kwambarana no kwambara ibisa bitandukanye. Ibyo mwambaye byose umugabo nagira ibye, ibyo mwambaye byose umugore nagira ibye. Ariko bwe kwambarana nk'icyo Imana yavugaga. Ntabwo yavuze kwambara ibisa, amashati asa, amakabutura asa, ingutiya zisa, amakanzu asa. Ntari cyo Imana yavuga gukuramo undi akashikira. Kugira ngo ya mihango itanduza uwo muntu kuko umugore yabaga ari igihumanya mu bantu. Nicyo bashaka kuvuga. Ngira ngo udukurikiye waba Desire uha ubonye igisubizo cyawe. Icyo nakongeraho nuko Abafilipi igice cya gatatu umurongo wa 16 haravuga ngo ukuri tugezemo ariko dukurikiza. Abafilipi 3:16 ukuri tugezemo ariko dukurikiza. Navutse mu 1959 mama yampetse mu ruhu maze gucuka kwa nari umuhererezi ndi umwana wa nyuma, urwo ruhu nta wundi warwambaye. Naje kurubona maze kumenya ubwenge barunyereka muri 65 ndarubona. Naje kwambara ishati ya mbere muri 69 ngiye mu wa mbere primaire. Ubwo rero urwo ruhu rwari rutubereye kuba icyo gihe. Ubu se wafata uruhu akinjira mu rusengero bakwishima bamwakira kurwo ruhu rutari icyaha kandi rukaba iyo ari umwambaro w'urugezweho icyo gihe. Abambaraga impu kwa arizo bari bafite bakoraga ibyaha. Ubwo se wazambika abantu akabashyira mu rusengero umunsi wa none babyemera, bakwangira iki se uruhu? Nuko atari ukuri kw'igihe tugezemo. None pasi ubwo bushaka kuvuga ngo igikizi tugezemo duse nacyo. Haje indwara y'icyorezo bakavuga ngo abantu bose barayikira ruko bambaye ubusa bakongera kumwara. Wenda dufate urugero nko kuri corona virus. Twese badutegeze ko dupfuka iminwa n'abarwaye bose barayipfutse. Harwanze hari abantu benshi bagiye banyandikira inbox. Bamwe baravuga ngo uriya muntu adutumiye ngo ni umufilozofi ngo ibintu avuga ntago birimo agakiza. Ngo ni ba bantu baba baragiye mu bintu bya teolojiya byinshi cyane ngo bakaba nta mwuka w'Imana bagifite ubahishurira ijambo ry'Imana no gusobanukirwa agakiza. Icyo kintu wakivugaho iki? Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana. Ahubwo twavuga twabyeretswe binyuranije n'ijambo ry'Imana aba ari byo bitari iby'Imana. Umuntu uri muri Bibiliya se atandukanye n'umwuka ate? Kumubiri yanditswe n'umwuka.
ari bibiri muravuga yego rero hari kibazo gihari ari cyubushize aho twabonye ko hari abantu benshi kugeza uyu munsi bavuga ngo umwuka ari bindayishura nkuko ngo Yesu yabibwiye abegishwa be mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohani 16:16 kuva ku mwaka 12 aho yavuze ngo ni ngombwa ko ngende kuko nagiye n'umufasha atazaza ariko ni ngende nzamuboherereza aravuga ati uwo naza rero uwo nguwo azabibutsa ibyo nababwiye ngo kuko azenda kubyanjye akabamenyesha ndetse ngo azababwira n'ibyo ntababwiye rero bakavuga ngo ushobora kuba wenda uvuga ngo ibyo ngibyo biri muri Bibiliya ariko hari ibindi nk'uko ari guhishura yuko ayo mapantaro n'ibindi byose ari icyaha ibindi byo muri Bibiliya umwuka wera ari guhishura bitari muri Bibiliya tukazabona igitabo cya 67 mu bitabo 66 dukoresha noneho bakaba bategereje ko hazaza igitabo cya 67 noneho bakaba barahishurirwa ibindi bisha hari ikintu gikorana n'ijambo ry'Imana abantu bavangitiranya ikintu cyitwa guhumekerwa inspiration ikintu cyitwa kumurikirwa bita illumination ikintu cyitwa kwemezwa cyitwa conviction ikintu cyitwa kuhindura umuntu muzima cyitwa vivification rubango guhumekerwa imbaraga z'Imana zabaye kubanditse ibyanditswe byera ibitabo bimaze kurangira zarahinduye noneho rero Imana idukoresha mu buryo umwuka wera yamutwemereye nk'umufasha niko ijambo ry'Imana ritubwira umwuka wera yaje kubera b'Imana ntabwo azari umusimbura ahubwo azari umufasha adufasha iki mu ntege nke zacu noneho rero wamufasha yaje aduha imbaraga mu by'Imana yavuze ariko ntavuguruza Imana kuko umwuka wera w'Imana ntabwo yarwanya Imana ubwayo ngo azane ibirarwanya ibyo twisomeye kandi noneho rero ibyo tuvuga ni ibyo dusoma ahubwo yagomba kuvuga ati ese ibyo uvuga wabikuye he noneho nkamwereka uriya wavuze mbivugira hamwe ngo urutonde ngo rwakozwe na Constante ni ikinyoma Kaisari Constante ikintu yakoze asohora itegeko imirano mu Butaliyani yavugaga ko idini rya Christianisme ahubwo ryemewe mu buryo ofisiyere bwa leta gutotezwa kw'abakristo ko kuguye guhagarara noneho ayigira bishope nibwo yanze kwanga n'umubatizo awemera mu buryo bukomeye agiye gupfa ariko umuntu wakoze urutonde ruheruka n'uwitwa Antanaze w'isezerano Risha muri 367 ni wasohoye urutonde ruheruka abanza kwandika Nouveau Testament ifite ibitabo 27 kuko byari byinshi mbere na mbere nk'uko tubona mu isezerano rya kera hari ibitabo bisa n'ibyanyegejwe bavuga ngo bya Makabe bya Stobi bya mwene Siraki bya Baruku bya Yudita ibyo bitabo byinshi muri Ancien Testament no mu isezerano rishya byari bihari byinshi ubutumwa bwiza uko bwanditse na Nikodemu ubutumwa bwiza uko bwanditse na Mariya ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Pilato ubutumwa bwiza uko bwanditse na Yakobo ibyakozwe na Petero ibyakozwe na Tomasi ibyakozwe na Paulo urwandiko rw'Iraodekiya urwandiko rw'Abakorinto rwa gatatu urwandiko rwa Apolo urwandiko rwa Barinaba ibyahishuriye Baruku ibyahishuriye Zakariya ibyahishuriwe Petero ibyahishuriye Paulo ibyahishuriwe Mariya ibyo byose byari bitabo hatarabijonjora by'isezerano rishya ariko muri 367 niho urutonde rwa nyuma rwasohotse nto rwashyizweho gahunda na Constante ahubwo Constante nuko yashyizeho itegeko ry'imirano ryo kwemera Christianisme nk'idini rya leta y'icyo gihe rero uwo muntu yavanze ntabwo ari Constante wakoze urutonde ahubwo ni Antanaze bivuga ngo ntabwo umuntu wakoze urutonde rwa Bibiliya ari Constante oya ibyo yakoze nuko gusa yategetse ku idini rya Gikristo kuko yasimbuye yamaze gusimbura Diocletian Constante yimitswe muri 366 muri 312 niho harabutswe ikimenyetso cy'umusaraba utukura wari wanditsweho amagambo yakurikiraga ngo nukurikira iki kimenyetso uradesha yari ategeka umwami w'abami w'i Roma ariko hari abami bato bamwigometseho noneho rero bitaga ababarubare y'amahembe 10 bavugaga mu byahishuwe
ateguye kujya kubarwanya niho yabonye icyo kimenyetso cy'umusaraba utukura cyanditsweho amagambo mu kiratini ngo in hoc signo vinces, bisobanura ngo nutumbire iki kimenyetso uranesha. Ateye anesheje nibwo yagarutse avuga ngo kuko abishwe bazira Yesu Kristo bavugaga Yesu wabambwe ku musaraba kayinkaba nawe uhishuriwe mbahaye umudendezo noneho gusenga ari kuguhohoterana mu basenga ibidahuje byekuba baba basenga Imana baje mu rusengero, baba senga inka baje mu rusengero, baba senga ibibajwe baje mu rusengero, none mu itorero ry'Simurna baza kubabazwa n'ubwo ruvange byaje kubyara itorero ryitwa Akadubi ariyo bita Perugamo, itorero rya Constante, noneho rirababaza cyane bahitamo guhungira mu misozi miremire y'Ubutaliyana. Nibwo noneho babwiye ngo bagaruke Constante, atse itegeko risha ryo kwemera itorero rya Gikristo kubirya leta ntaco mu kibaye, baranga kuko ari banyu ubutumwa bwiza bugororotse bwari bamaze guhubangada, barahunga niho babise ngo paganusi. Paganusi kera byasobanuraga umunyacaro mu kiratini, baza kurihindura ngo nutembere Imana ariko yari umunyacaro. Noneho itoro rihinduka ikintu cyitwa Akadubi, niyo yaje kuba Perugamo. Constante rero icyo yakoze ubwo nuko yategetse ko imirimo yose igomba guhagarara ku cumweru wari umunsi wa mbere nyine, ariwo munsi Yesu yazutseho, ariwo munsi umwuka wera amanutseho. Constante arategeka rero ngo imirimo ijira ahagarara abantu bagira ikiruhuko be kongera kujya gukora. Ariko pase ari kibazo cyo kubaza cyambere kubera iki ibyo bitabo bindi byose wavuze ku murongo bivuze ari byinshi cyane, ari byo abantu bazi biri muri biya ntagatifu, akaba ari byo uvuze tutanazi rwose, ibyo tutazi tuzi ko binabaho, kubera iki byo batabishyizemo? Icyo ni cyambere. Cya kabiri tuzagaruka kubirebana n'iki cyumweru abadivantiste bahora bavuga, kuko abadivantiste hari uburyo bakunda kugaragaza papa bakaba ariwe bita antikristo, kuko ngo papa yaje ashyigikira ibyo Constantine yatangije, sibyo? Ariko cyane urutoki bakarutunga papa ngo niwe wahinduye ibihe n'amategeko, afata icyumweru cyo gusengaho izuba agihindura ikiruhuko. Ubwo rero dushaka ibi bintu tuzabyinjiramo abantu bakabisobanukirwa neza, kuko amadini aratumaze, amadini atumye abantu badasobanukirwa ukuri. Buri dini ryose rivuga ibintu ryikururiraho kugira ngo ribone abayoboke ryigaragaza ko ari bo bonyine bari mu murongo wa nyawo, irindi rikikururiraho. Iki kintu uzadufashe tuganirizeho, tuzakivuga neza hanyuma. Wenda turi ku cyo kibazo rero, kuki ibyo bitabo bitigeze bishyirwa muri Bibiliya? Ntabwo bapfaga kwandikwe kwakira igitabo ngo cemerwe, hari ikintu cyitwaga kano. Kano na amategeko bari barubatse yagenzuraga igitabo kugira ngo cemerwe mu byanditswe byera. Byaba ibitabo by'isezerano rya kera byemewe binyuze mu kintu cyitwa kano, byaba ibitabo by'isezerano risha byemewe binyuze mu kintu cyitwa kano. Noneho rero ibyo bitabo natondaguye by'isezerano risha byari byinshi cyane kugira ngo bemere igitabo kije muri kano cemerwa ko cahumetswe n'Imana, hari za kriteri ibyo cuzuzaga. Icya mbere cyabaga cyaranditswe n'umuntu wabaye intumwa cyangwa wabagenda Yesu icyo gihe, umuhamya w'ukuri. Icya kabiri cyabaga gihuje n'inyigisho nzima zari ziri muri credo des apôtres, bya credo inyigisho orthodoxe. Orthodoxy bisobanura ngo imyizerere igororotse. Intumwa zaricaye zubaka ikintu cyitwa orthodoxy, imyizerere yacu yagendera ku kihe kintu, ariyo batangaga na ya forbere kuvuga ngo ndemera ndemera Imana Data wa twese muremyi wa byose, ndemera Yesu Kristo wabambwe ku bwa Pilato, ndemera Umwuka Wera. Noneho babishyira mu kintu cyitwa credo. Noneho rero igitabo niba cyaranditswe n'umuntu wabanye na Yesu cyangwa wabaye intumwa mu gihe cya Yesu, cyari gifite kriteri yo kwinjira muri kano. Igitabo iyo cyabaga gifite dogitirine, inyigisho zitarwanya credo, inyigisho za orthodoxy, cyabaga cemewe muri kano. Igitabo rero iyo cyabaga cujuje kondisiyo katolike, katolike atari rya toro rya katolika, ahubwo katolike bisobanura ngo universelle. Universelle ni ikintu cyebe mu mahanga yose. Iyo rero igitabo cyabaga cujuje izo kondisiyo uko ari eshatu bacinjizaga muri kano.
ziria birabito makumyabiri na birindwi by'isezerano risha barabigenzuye basohora urutonde rutemerwa basohora urutonde rwa Antanazi hari urutonde rwa Miratori iyo irwo rutonde rwose rwagiye rusohoka barigerageza ariko Antanazi bafatanije n'abandi baje nama bitorero ba Irene basohora urutonde ruheruka rw'ibitabo 27 by'isezerano risha muri 367. Nubangwa igitabo batashizemo nk'ubwo butumwa bwiza bwa Maria basanze butujuje izo ngingo kwareshatu kuko Maria yari nyinda wa Yesu inzira Yesu yanyuriyemo ariko nta bumana bwari muri Maria izo ngingo zisubiremo tuzumve ingingo ya mbere ni ukuba igitabo cyaranditswe n'umuntu wabayeho mu gihe cya Yesu cyangwa yarabaye intumwa bakavuga ati ubwo yabanye na Yesu nawe ni umuhamya w'ukuri ingingo ya kabiri nuko inama y'abajenama bitorero ba Irene n'aba Origene n'abitwa ba Antanase bari hamwe inama y'itorero yashinze ikintu cyitwa credo none yo credo bayita credo des apôtres inyigisho shingiro z'intumwa zigomba kugenderaho bavuga ko noneho rero kwemera Imana kwemera umwana wayo kwemera n'umwuka wera barabitondagura ndetse Eglise Katolika yagaje gushiraho no kwemera ngo itorero universelle bashaka kuvanga ni catholicisme ariko itorero universelle ntabwo ari catholicisme rome ahubwo ni itorero ryemerwa n'amahanga yose mu nyigisho z'ukuri critère de catholicité noneho critère d'orthodoxie inyigisho zigororotse zidahushanije n'izi ntumwa zigishije none inyigisho zituruka mu byanditswe n'intumwa n'ababanye na Yesu ni inyigisho noneho zanditswe zihuje amahanga yose bita universelle nizo bitaga catholique iyo urwandiko rwabaga igitabo cyangwa urwandiko rwabaga rwujujijo ngingo barwemeraga kwinjira muri kano y'isezerano risha n'isezerano rya kera ryari rifite ingingo bakurikiza kugira ngo bira bitabo 39 byemerwe ibya izo ngingo nuko igitabo cyagombaga kuba cyaranditswe mu giheburayo kiri ku muzingo hari imizingo batoraguraga rimwe bagasanga handitswe mu Gisiriya ubundi bagasanga handitswe mu Gikarutaya ariko umuzingo bemeraga n'uwaga wanditswe mu giheburayo niyo muzungu wemeye kwinjira muri kano y'isezerano rya kera icya kabiri noneho rero barebaga uburambe mu murimo w'Imana mu ngingo mu nzira z'ubutambyi uyu muntu wanditse iki kintu yakoranye n'Imana igihe kingana iki bakabona kwandika icyo gitabo icya gatatu noneho ni ukwandikwa n'umuntu wabaye ikimenya bose akaba yarazwi cyane mu bantu babaye mu bwoko bwa Isirayeli noneho icyakade nuko abisirayeli batatanye n'abayuda baratatana abayisirayeli banyagwa n'abashuri abayuda banyagwa n'abakarudaya uwandikaga amagambo ashigikira gusubiza mu buryo nuvuga ngo kugarura ubwoko bw'Imana mu gihugu cy'isezerano icyo gitabo ubwo butumwa barabwemeraga noneho rero kriteri ya gatanu ku mwuka wera nubango ica isezerano rya kera barebaga kwa canditse yewe n'umwuka wera ni isezerano risha byaritswe muri Petero ya kabiri bice cya mbere umurongo wa 19 kugeza 21 ko amagambo bavugaga batayavugaga ubwabo ahubwo babaga bashorewe n'umwuka wera Bibiliya yose nizo mpamvu babaga yanditswe n'umwuka wera aha no kuvuga ngo ibyo bitabo bindi byose ntago bigeze mu byuzuzagizo ngingo navuze ntago byuzuzaga barabaraga bati iki kirabura bakagishira iruhande iki kirabura bakagishira iruhande no kuvuga ngo nuko Bibiliya yabumbiwe hamwe bakareba byamara kuzura bakareba uyu muntu yaraherekejwe n'umwuka wera bakabona kucyebeza okay gira ngo wowe udukurikiye umenye igituma Bibiliya tuyibona uyu munsi yabumbiwe hamwe kandi ko kurumva ko n'undi ni umurimo w'umwuka wera wakoranye n'abo bantu b'Imana ya ndeka noneho rero dusoma ikibazo kimwe cya nyuma nubwo ari byinshi cyane tuzagenda tubigarukaho n'ibindi bibazo bagenzi bacu bazagenda babaza
hanyuma tujye kusanga imatsiko yacu uyu munsi. Uyu nguye yitwa Jean Bosco Nakiruta, ni umurundi. Yaranditse aravuga ngo bonjour, uyu muze vyose ko avyeza, none ntaramenya ko na Pahuro yavuze ati vyose turavyemererwa ariko siko vyose bitugira umumaro. Aremeza ko gukosora Imana ari ikintu gisanzwe, gutobora amatwi, kwisiga amarangi, gutunga imisatsi y'imi badikano, aremeza ko ari ibintu byiza imbere y'Imana. Imana yibibona bikenewe yari kubituremana. Hanyuma pase urumva uyu nguyu nyine waragarutse ati Pahuro yavuze ko byose tubyemerwa ko siko byose bitugira umumaro. None aravuga ati aba bantu bitoboza bakitukuza bakisiga amaverine ndetse n'ibintu byinshi avuze ati si ugukosora Imana, kuko Imana ibona bidukwiriye ari kubituremana. Ese wa mugani ngo si ugukosora Imana? Paulo asobanura gukebwa ko ku mubiri no gukebwa ko ku mutima. Yaravuze ngo ukebwa Imana yemera ni ugukebwa ku mutima. Ku Imana yaturemye ikaduha inzara, kuki mutazi gumana mukazica? Tujye tugerageje cyo kuzica. Kubera iki muzica? Muzirekeyeho Imana ko yazibahaye. Ubwo none abazica nabo rero ubwo nabo icyo gihe babagiye mu rubanza. Naho ubwo ni urubanza. Babagiye mu rubanza. Ese ko twogosha ubwanwa Imana ko yabuduhaye, ko mu gihe cy'intumwa benshi baburekaga, kuki bamwe babwogosha bari ntibabwogoshe? Yesu rero niho Pawulo yavuze ngo byaba ibyo kurya, byaba ibyo kuziririza iminsi y'imboneko z'amezi cyangwa by'ibiruhuko, he kugira ucira imanza undi ngo kuko badasa, kuko Imana yaturemye mu buryo butandukanye. N'ubundi ntabwo tuzumva ibintu kimwe, ntabwo tuzambara bimwe, kuko tudatuye hamwe. Nta gihe umunyarwanda azamara nk'umukongomani, nta gihe umunyazimbabwe azamara nk'umunyarwanda, nta gihe bizabaho. Ahubwo icyo twari dusigirana kuko tutuzuye twese, kandi abantu bose ku isi bakaba bakiranuka, twari dukwiye kwishimira ko gukiranirwa kwacu kwaba intandaro yo guhamya gukiranuka kw'Imana. Yaturemye mu buryo butandukanye, iraduhamagara twese, kandi buri wese imuhamagara mu buryo butandukanye n'ubwundi. Nizo mpamvu rero uca inzara asobanura impamvu ki yaziciye. Ese uzitereka asobanura impamvu yaziteretse. Ese uzitukuza asobanura impamvu yazitukuje. Yesu rero yaravuze ngo umuyuda w'ukuri ntukebwe mu mutima, ntabwo ari ukebwe ku mubiri. Bari batagiye kuvuga ngo n'abadakebwe ku mubiri ntabwo bakwiriye kwitwa abana b'Imana, ariko Yesu araza arabakiranura. Noneho rero ntabwo navuze ubushize nsubiriza ikibazo cya kane hamwe ko Yesu yakuyeho amategeko. Matayo 5:17 avuga ngo ntabwo naje gukuraho amategeko, ahubwo naje kuyasohoza. Kubera iki yaje kuyasohoza? Ni uko yari yaraheze mu nzira. Yari yarahezejwe mu nzira n'iki? Kubara 15:32 ni uko wakoraga ku isabato bamwicaga. Ariko Imana ibona ko abantu bagiye kumarana babyita umunsi wo kuruhuka. Nibwo rero yohereje umwana we Yesu Kristo muri Yohana 5:17-18 havuga ngo kubera Yesu yaziruye isabato. Bibiliya y'Igifaransa ikoresha viole. Yarayiziruye. Ijambo ry'Imana ravuga ngo uko yise umwana w'Imana kigeranya nayo, barushaho kumukurikirana ngo bamwice bitewe n'uko kuzirira isabato. Ariko ntiyayikuyeho, kuko Yakobo 2:10 aravuga ngo amategeko yose uwishemo rimwe aba ayatsembye yose. Noneho rero kugira ngo urubanza rucibwa n'amategeko, watsinzwe agahanwa. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo ugira imbabazi arutuca urubanza, kuko imbabazi ziruta urubanza zikarwishima hejuru. Yesu rero ntabwo yaje gukuraho amategeko, kuko amategeko yabaye umushoro wo kutugeza ku kwizera, kandi uwo twari kwizera ni Yesu. Ntacyo yakuyemo, ariko hari icyo yongeye, kuko Yesu abaye umwami w'isabato. Abaruhuka isabato rero abamwemeye bayiruhukira muri we, bayubahiriza nka Yesu, ntibayubahiriza nk'Abayuda. Nandizo mpamvu Abayuda babonye abwiye umuntu warukize yikoreye uburiri baratangaye cyane, kandi aribo ba mbere bakunda isabato. Ariko arababwira ati uwankijije ni wantegetse.
namaranye namwe imyaka 38 ntacu mwamarije aje mu kanya gato ndahagurutse ni undegetse ngo nikorere batoya agomba kuza gushikira uburiri sabatishize atari ko wankijije ni wo antegetse niwe mpa yagaciro jambo ry'Imana ravuga ngo Yesu aravuze ngo haguruka ugende kandi wikorere ntabwo yamubwiye ngo ariko kubushikira sabatishize oya none abayuda aravuga ngo irivi ngo ari kuviyora Icyatumye azirura nuko yari iri gukoreshwa kwica hikoreshwe gukiza Yesu rero aza kuba umwami w'isabato ngo uburukiro bwe kubwo kwica ahubwo ubwo gukiza nico gusa ariko ntabwo yayikuyeho kuko akuyeho amategeko no gusambana byavaho no kusuzugura byavaho no kuroga byavaho ariko kwese atabikuyeho ariko uburyo babikoreshaga bukaba butari bwo guhesha Imana icyubahiro Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore kandi avuka byagwa n'amategeko kugira ngo akure mu bubata bw'abatwarwa nayo bategeko Abagalatiya 4:4 uravuze uti ntabwo yaje kuyakuraho kandi yaje kuyasohoza kuyasohoza aka kantu gusohoza ndi gusohoza bisobanura ngo ni ikintu kituzuye Nuko atuma umwana kumugezi yagereyo icyo wamuhaye wagitera kikamunaniro ariko yubashe kukwemeye kujayo kandi yashize kumureko amazi aruzura ariko ateruye biranga utuma mukuru we rero mukuru waragenda ushoboye arikorera nibaza ntabwo urasibanganya imirimo yakozwe n'uwa mbere ngo nuko atateruye ahubwo uramuhembera kujana icyo gikoresho n'uwagiye kuyazana umuhembere kumurusha uko yazanye amazi wifuzaga Yesu rero ntabwo yaje gukuraho amategeko ariko yari yaraheze mu nzira nizo mpamvu yaje kuyasohoza none hageze ahantu umwana w'umuntu yabasha gukiranuka adatsindishirijwe n'amategeko ahubwo atsindishirijwe no kwizera Yesu Kristo none ubu uyu munsi ushaka kuvuga ngo amategeko ntabwo Imana ikisaba kuba yakurikiza Imana isaba ko tuyakurikiza ariko tuyakurikiza nk'uko Yesu yayakurikije mu buhe buryo rero Yesu ntabwo yishe umuntu wakoze ku isabato kandi yari itegeko ngo umuntu wese uzakora ku isabato bamutera amabuye kugeza igihe hapfa gutegeka kubara 16:32 niko byanditswe kubara 15:32 Yohana 8 uwasambanaga baramwicaga sitegeko se ntugasambane n'usambana bakwice bazanira Yesu umugore wari umaze gusambana bashaka ngo abahe uburenganzira batera amabuye ariko we ntabwo yaje kwicisha itegeko ahubwo yaje gusohoza itegeko ngo abere kuko ryari rikwiye gukurikiza kudasa n'uko bazi kuko amategeko yose asohorera muri nde muri we tugaruka none ku isabato sasa rero isabato none yo ni gute yayisohoje ibindi byo ndabyumvise birumvikanye uburyo yaje gupronosora yerekana uburyo akwiye gukurikizwa ayo mategeko nuko abaruhuka isabato banezeza imana nabirindaga gukora umurimo w'amaboko yes uyu munsi ariko niko bikimeze oya abadivantiste kereka abo bamwe eh ariko itorero ry'intumwa ryaje kumva ko kuruhuka ari ukwatura ibyaha bikaba ibyo mu mutima ni ukuvuga ngo iyo umuntu akuzindukiye ukavuga uti ntabwo ndagutekera kuko ari ku isabato kandi ntibacana umuriro ku isabato Imana yabonaga kubitanejeje kuko uramwimye kandi itegeko ryo gucumbikira abashitsi naryo ni iry'Imana none ko wanze kumuzimanira kandi ijambo ry'Imana yavanga ubwo Yesu azagaruka mu bwiza bwe ngo azabarobanura nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene ngo ihene nizo azashyira ibumoso iyo intama zazishyira iburyo ngo ariko azahamagara intama ziri iburyo mu muzi abo data yahaye umugisha kuko nari nshonje mukamfungurira nari nambaye ubusa mukanyambika nari mfite inyota mumpa icyo kunywa nari ndi mu bitaro muransura nari ndi mu nzu y'imbehe murahagera none akabwira abari bumoso bihene ngo mumve imbere mwabivume mwe muje mu muriro wa satani nuko wanze gucumbikira umushitsi ari ku isabato ngo ntaramutekera abakoze icyaha kiruta icyo gukora ku isabato ateka nico Yesu yabikoreye none aravuga ati ubwo mwese abarushe n'abaremerewe munsange ndabaruhura mu nyigiro kuko noroheje mu mutima namwe muzahabwa uburuhukiro mu mitima yanyu kwatura ibyaha niko buruhukiro Yesu yashakaga naho ku minsi yo kuruhuka Pawulo yabisobanuye neza avuga ngo umwe yubahiriza umunsi umwe akawurutisha iyindi Abaroma 14
none pastor umwe yubariza umunsi umwe akawurutisha yindi ngo ico ndeba sindeba ko yubahirije umunsi ico ndeba ndeba ko ibyo yakoze muri uwo munsi yahisemo binejeje undi ya misa akayihwajya akayifata kimwe nawe si mugaya kuko ngenzura ibyo yakoze muri ya misi yahisemo nasanga binejeje nta kibazo ntaco mfa nawe niko Paulo yavuze ari gukiranura abantu baburana ku misi yo kuruhuka no kurutanwa kwayo ima Yesu aravuga Paulo aravuga ngo uruhuka umunsi awuruhukire kubwo kunezeza Imana wifata yose akayihwanya nayihwanya ariko kubwo kunezeza Imana niho yavuze ndetse nabira byo kurya aravuga ngo urya byose ye guhinyura utarya kandi utarya ye guhinyura urya byose none utukiraho iki cyo uragihuza ute abadivantisi bakunda kwigisha ngo Yesu ntiyaje kurahara amategeko 10 ahubwo ayo yakuyeho yabambwe ku musaraba kuri rwa Rwanda kumwe rwaturegaga n'amategeko y'imihango ese amategeko 10 ari ngo yanditswe n'urutoki rw'Imana nkuko tubona mu gutegye mu kuva 22 ari amategeko iyo ntabwo yaba ari urwanda ku rwaturegaga ayaturegaga nayo y'imihango gusa oya n'ukuvuga ngo no gusambana byarimo kuko abayuda bari bafite amahame bagenderagaho urugero natanze rwo gusambana wasambanaga bamuteraga amabuye none si Yesu yarabikoze kandi iyo tujye kurira muri ayandi 10 iyo tujye kurima ayandi 10 Yesu bamuzali wasambanye ntiyavuze ngo nkuko abayuda bifuza tugutera upfe kuko yajeje kuyasohoza ngo agere ku mbabazi atari yakagezeho noneho rero aho kugira ngo yongere urukundo mu bantu ahubwo yongeraga ubugome abagalatiya 3:10 havuga ngo abatsindishirizwa n'amategeko bose ni ibivume nuko yongeraga ubugome ntiyongera imbabazi noneho yakuba aravuga ngo ugira imbabazi ziruta urubanza ruciwe n'ayamategeko zikarwishima hejuru ni ukuvuga ngo y'amategeko ntabwo yavuyeho ariko yari atarasohora Yesu ataraza asohoza iby'Imana yashakaga kuri yo yego kuko bayakoresheje mu buryo bwo kurenganya bakoresha mu buryo bwo kwica yesaje ahubwo yakoresha mu buryo bw'imbabazi ariko atayakuye kugeza uyu munsi umudivantiste wasambanye baramuhagarika ntibamwica bamutera amabuye kandi tugiye ku buryo gusambana no gutera abana amabuye oya ahubwo nukoze ku isabato baramuhagarika ntibamwica nico Yesu yashakaga ngo bamuhe imbabazi noneho none ubwo ukaba ushaka kuvuga yuko aba adventiste cyangwa abandi bantu bose bemere ko ba imirimo yakomeza yose mu buzima busanzwe ku munsi w'isaba Paulo yarabitatuye yaravuze ngo umwe ashobora gukora undi ntakore umwe ashobora gufata umunsi umwe akawurutisha iyindi nico navugaga yawurutisha iyindi akawubahiza kurusha iyindi ikimana igenzura nibyo twakozemo birayinejeje n'ikigenzura gusa ya n'ikigenzura gusa twakozemo gusa birayinejeje ubwo ni nko mu yindi minsi isanzwe n'ubundi nabwo ibirebo umunsi wo munsi cyo bakozemo niba kindi yo Paulo giye kuvuga ngo undagafata ya misa akayihwanya none ubwo Imana ikagenzura ibyo yakozemo biranejeje none ubwo ushatse kutubwira yuko iki kiruko ku bayuda cyari cy'umubiri twebwe ntago n'ukirahari ku bayuda kiracyahari no kuvuga ngo rero twese nkitorero muri rusange ku rwego rw'isi n'abanyamahanga ntabwo bemere kuruhuka iki kiruhuko cy'umubiri oya ntabwo babujwe no kuruhuka icyo kiruhuko kuko wiri udakoze ntawe uzagukira mu byemerewe ntunabibujijwe tunabibujwara ntacyo nashakaga niko Paulo yavuze ati umwe yabikora undi ariko ntimucirane imanza kuri icyo kintu okay ya tuzakora ikiganiro kubirebana n'isabato ndifuza ko abadukurikiye ibi byose mba ni kubyumva hari tuzakora ikiganiro kubirebana n'isabato uko yakurikizwaga n'uyu munsi kwe gukurikizwa twinjire mu mategeko neza ku buryo ubusesenguzi bwabwumvikana ariyo ntego turi gusoza ndabona bya bindi bya ikiganiro bihindutse gusubiza ibibazo uri ibibazo kuko bibituma ugira ibintu byinshi usobanura ariko reka dusoreze kuri uyu nguyu ngenda himana Jean Baptiste yaranditse ngo Yesu ashimwe nge nkurikije uko nasomye ijambo ry'Imana uyu musaza yagiye yivuguruza kuko ibyanditswe muri Bibiliya yagiye abihakana akabyita discipline y'idini runaka uyu musaza nawe azatwerekaho Bibiliya yemerera abagore kudefiniza cyangwa kwitobora amatwi kwambara amashanete no kwisiga amarangi kuminwa ku maso
ikindi ijambo ry'Imana yavuze rireba isi yose buri wese ntabwo rishingiye ku muco na za gakondo by'ibihugu cyangwa uturere icyo ribuza cyangwa ritegeka umunyafurika nicyo ribwira umunyaburayi n'umunyamerika n'abandi uyu musaza nubwo yabyize aribeshya cyane kugeza ubwo ahakana ko Imana idatuma ubutumwa ku bantu kubabuza kwiyononesha ibibi birimo kudefiriza n'ibindi nyiriyi Aaron TV ndabizi neza uzi byinshi cyane uzahugura uwo musaza umwereke neza ko ijambo ry'Imana ari ry'ibihe byose ridahinduka kubera ibihe urumva rero pasteur ngira ngo baruwa ndende cyane urayumvise uyu muntu uramusubiza iki kagarutse kuri ya maherena agaruka akagaruka munono ashyizeho na ya mashanete yo ku maboko no mu ijosi urumva ashyizeho na verine no nabira bisiga ku minwa ashyizeho no kudefiniza yavuze ngo ese ushobora kwerekana bibiliya ahantu bivuga ibyo ngibyo mu gihe wowe wabihakanye ukabyita ko ari discipline z'ibihugu cyangwa se imico y'ibihugu ari discipline z'amadini cyangwa se imico y'ibihugu ngo kandi muri bibiliya ibivuga dufite umubiri Imana yaturemanye umubiri tutunganya tusukura dukoresha amasabune atandukanye ese kuvuga ngo bibiliya ubuzima bwacu bwa none bw'iyisi turabukora kuko Imana yaduhaye ubwenge ariko noneho se uwakubaza isabune ukaraba byanditswe he uwakubaza inzu y'amatafari urimo byanditswe nk'inzu yose yubakisha amatafari amasezerano y'ubuzima bw'abantu Imana iziko tugomba kubikora ariko ikibazo nuko abantu batuye mu bihugu bitandukanye batazambara kimwe iteka ryose abantu batuye mu bihugu bitandukanye ntibazumva ibintu kimwe uwo mwene data wabajije akafite isabune akaraba nibari ya givi azaho byanditswe ese ko Imana yamuhaye umubiri kandi twatwara rimwe mu ishusho yayo akarabira isabune iki ese ko abantu bakaraba isabune zitandukanye umwe agakaraba givi undi agakaraba tango undi agakaraba saza undi agakaraba isabune z'ubwoko butandukanye abo bantu bazikaraba ko Imana yabahaye umubiri kandi bakaba basa nayo bazikarabira iki ese nidufata umuntu wese wisiga umuti tukamwita umunyabyaha n'uwisiga isabune tukamwita umunyabyaha n'uwisiga amavuta tukamwita umunyabyaha navuge amavuta Imana yemera hagarukira nico nashaka kumubwira avuge isabune Imana yemera igarukira cyo kuko isabune yese turayisiga ngo twe gusuko twari dusa abantu bakaraba isabune bose abari kugira ngo be gusuko bari basa kuko ushaka gusuko warusa wakaraba amazi gusa none atubwire tugarukire ku yihe sabune tugarukire ku yawe mavuta hanyuma kubirebana n'ibi byo kudefiriza ijambo ry'Imana ravuga ngo umurimbo wanyu we kuzaba uwo kuboha imisatsi gusa iyo mwibiribi y'ikigiri cyavuga ngo umurimbo we kuzaba uwo kuboha umusatsi gusa bisobanura ngo twe guha agaciro umurimbo w'umusatsi kuko utavuye mu mutima uzana ubwibone umurimbo w'inyuma uzana ubwibone none Imana iravuga ngo tubanze tweze umutima ibindi bitwonge tubizane nyuma ariko tutahe agaciro ibigaragarira amaso y'abantu ase aho hantu uvuze niho bahita bavuga ati ntiwumva ko nyine bizana ubwibone ubwo bari ubwibone iyo bibaye gusa iyo bibaye kwirimbisha kuwo umusatsi gusa biba ari ukurimbisha inyuma ariko iyo bibaye kurimbisha nuvuga ngo n'umurimbo ubaye wo kurya gusa cyaba ari ikibazo n'umurimbo wabaye wo gukaraba gusa nibyo byaba ikibazo iyo bibaye gusa ni ukuvuga ngo esikiriziyo iby'Imana by'imbere biba bisibanganye ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo twiyeze imyanda yo mu mitima ariko tweze n'umubiri mu Bakorinto ba kabiri ibice biri mu murongo wa mbere ravuga ngo bene data mwiyeze imyanda yose y'umutima n'iy'umubiri bakavuga ngo umutima ni ingenzi kuko ari uvamwe ibibi ariko n'umuribiri tutungaje ntabwo Imana rero icimanza irebe uko twambaye n'ibara ry'umwambaro aho bwireba niba hari ikiva mu mutima kiyanduza cyangwa kiyangiriza na Pawulo avuga hariya ngo byose turabyemererwa ariko siko byose bigira umumaro nibyo dushaka byinshi kuko umukristo yubaka amazu atatu kubera icyo umukristo yubaka amazu atatu kandi yakabaye no muribwe akabaho
kubera icyo umukristo agira inkijana kandi yakagize n'ebyiri akabaho. Rero Pawulo avuga ngo byose turabyemererwa ariko siko byose bigira umumaro, yashatse kuvuga ngo tuje turaha agaciro ibintu bishimisha Imana, bihimbaza Imana, nicyo yashatse kuvuga. Ariko ntiyavuze ko kugira ibisaga ari icyaha. Mu gusoza harakanusha ko tuvugaho gatoya uyu yaranditse aravuga ngo yitwa Marie Esther Murebwayire, yaranditse aravuga ngo erega abakristo benshi barangiritse, wigishwa nabi ukizera nabi ugakora nabi ukayoba ukayobya n'abandi, abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana. None pasti hari ikibazo kugeza uyu munsi kiri mu bapene cyangwa se mu baporoso cyangwa mu baprotestani twese duhuriramo mu maraya macacizi, aho abantu ubona bafite ikibazo cyo gushaka gufata ijambo ry'Imana bakarishyira ku ruhande bagafata undi mwuka hari utari wo mu ijambo ry'Imana ngo ari wo ubayobora. Nk'uyu nguyu urumva ibintu avuze, we agaragaje ko iyo wigishijwe nabi wizera nabi, sibyo? N'ibiri byose ukabikora nabi ahita avuga ati rero ushobora kuyoba kubera ko wigishijwe nawe mu itangiriro ryawe ukanayobya. Ati rero kubw'ibyo ibindi mubyihorere, ahubwo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Uyu mwuka bashatse kuvuga nuwe nuwo muri Bibiliya cyangwa n'undi mwuka utari wo muri Bibiliya? Ibyo avuga ni ukuri. Iyo wigishijwe nabi wiga nabi urayoba nyine ukumva nabi ukayobya n'abandi, icavuze ijana ku ijana ni ukuri. Ahubwo natubwire uwize neza yize ibihe yabari ibyo yatwandikiye. Naho ibyanditswe byera byose ko byahumezwe n'Imana, ijambo ry'Imana riravuga ngo nta wakwerekwa cyangwa ngo abonekerwe cyangwa ahishurirwe cyangwa se ngo arote ngo avuge ngo bivuye ku Mana birwanye ibyanditswe byera. Rero indorerwamo yacu ni ijambo ryayo, kumenya kuri mu murongo w'Imana nuko waba uri mu byanditswe byera. Aho rero niho nashaka kugusobanurira aka kantu, kuko umwuka wera yanditse ibyanditswe byera ari uyobora ibyanditswe byera. Iyo ugendeye mu murongo w'ibyanditswe byera uba uri mu mwuka. Pase, urabona ikibazo gihari nashaka kugusobanura mu buryo bwimbitse. Nk'ubu ngubu umuntu araguhamagara cyangwa mukavugana akaba aravuze ati pasteri ibintu byose yigishije yayobeje abantu ni ibinyoma, kandi ibyo bintu pasteri yavugaga byari biri muri Bibiliya n'Ibibiliya wasomaga ubundi ukabisobanura. None umuntu akaba aravuze ngo no pasteri ibintu byose yavuze ni ibinyoma, ahubwo abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Ese uyu muntu wamuhuza ute no kuba yemera ijambo ry'Imana cyangwa ataryemera? Kuko urumva we ahakanye ibyo wigishije mu ijambo ry'Imana ahita agaragaza ko hari undi mwuka ushobora kuzuka kwigishiriza utari wa wundi wagufasha gusobanura ijambo ry'Imana. Nibyo abantu bagendererwa mu buryo butandukanye, ibyo nibyo. Ariko uwo muntu ashobora kuba atazi gusoma, noneho ibyo gusoma bikamuremerera koko akagendera ku nzozi no ku mayerekwa. Ibyo birahari, byayobeje amatorero beje. Umuntu akereka ibitari muri Bibiliya akabigenderaho, umuntu akarota ibitari muri Bibiliya akabigenderaho, umuntu agahishurirwa ibitari muri Bibiliya akabigenderaho. Ariko ntacyo tuzahishurirwa na hato, kuko ibyanditswe byera byose ababivugaga bavugaga bashureye n'uwo mwuka wera. Uwo mwuka rero ntiyakwandika ibintu ngo yongera birwanye, oya. Byose byahumetswe n'Imana, byahishuye 22. Izo mpamvu bavuga ngo uzibesha akongera ku magambo y'igitabo cy'ubuhanuzi, Imana izongera ku mubabaro no ku bihano bizahabwa abazacirwaho iteka, kandi uzagabanya, Imana izagabanya ku ngorane yari kuzahabwa yari yarateguriwe ageze mu bwami bw'Imana. Ni ukuvuga ngo twirinda kugabanya, tukirinda kongera. Ariko Imana ubusobanuro itanga iduha mu buryo butandukanye, kuko abantu batandukanye basoma umurongo umwe, buri wese akavuga uko Imana imuyoboye, ugasanga ntibisa. Ibyo biremerwa na rizo mpamvu ijambo ry'Imana avuga ngo twuzuzanye, twemeranye, dukomezanye, dufashanye, kuko twese uko kudahuza niko guhamya gukiranuka kw'Imana. Imana ifite ukuri kumwe, ariko twe twasobanura ntiduhuze, kuko twese tutuzuye. Abandi basobanura ijambo ry'Imana bakariherekezesha ibyo barose by'imiruho bisanzwe by'ubuzima, bakabiherekesha ijambo ry'Imana kandi bakabibwira abantu. Abatazi gusoma babwira ati narose, batubwo nibwo butumwa, kuko nyine atarashobora gusoma. Ariko nk'uwavugaga ngo Martin Luther
nibyo giye kongera kwibutsaho kuba yaravuye muri katolisisime bakavuga ngo yavanywemo na indulgencia ntaho navuze ngo ni indulgencia gusa ko ntabwo ari cyo twari tugendere ni urugero natangaka ariko yavanywemo nuko katolisisime bavugaga ko umuntu we wizera tsindishirizwa n'amasakaramento arindwe Lutero avuga ati kwizera Yesu Kristo nibyo byonyine bitsindishiriza umuntu aravuga ngo se la foi sauve l'homme les œuvres sont inutiles sha uvanga iyo mirimo bakoreraga muri ayo masakaramento ntiyuzuye ubundi Lutero yaravuze ngo itoro ni inzu y'umwuka ariko muri papote bavugaga ko itorero ari ubuyobozi bw'ubusaseridoti ni byinshi rero byamukuyeyo ariko kuba tarumvise kimwe na Karive bose bavuye muri katolisisime ariko ntibumva ibintu kimwe ariko ubutumwa bwiza batanga bukiza abantu none se abapantekote ntibihanisha none se bavuga ibyo abadive bavuga ko bose bavuga ibyo ariko ntibihanisha ibyo Imana irabyemera kuko ari ukutuzura kw'abantu ariko icyishye inyuma nuko abenshi bubatse imiryango bashingiye ku nyungu ya pastor turagushimiye cyane kubwo ikiganiro cyiza utugejejeho kandi usubiza bimwe mu bibazo bene data bashiki bacu baragiye bandika rero Imana igumugisha mu gusoza rero wadusengera Imana ikindi kandi ugatangana adresse zawe kugira ngo undi muntu wagira ikindi kibazo ku ruhande yagusanga ni box akaba yakuvugisha turagushimiye data twese uri mwijuru mu izina rya Yesu Kristo turi imbere yawe niwe watumye duteranira ahangaha niwe watumye tubonana nk'abakozi bawe waraturinze mu minsi yacu yose yo kurama ushaka ko uyu munsi wa none tuwugezamo ku bw'ubuntu bwawe ni imbabazi watugiriye kuko ari ushaka ko umugambi wawe usohora kugira ngo twamamaze ishimwe ryawe ubutumwa bwiza bugere mu mahanga yose kandi buhindura abantu ndasenze kugira ngo abumvise ijambo ryawe bari mu bihugu bitandukanye bari mu turere dutandukanye bari mu mirenge itandukanye ndukanye washe guhindurwa naryo kandi nugaruka mu bwiza bwawe uzaje uze guhemba abakwizeye bose ndagushimiye kuri abana natwe uyu munsi wa none kandi ibyo dukora uyu munsi wa none twese bitubere byiza uhumugisha abantu bose bakurikiye kuva umunsi wejo kuri uyu munsi wa none abakurikiye ubutumwa bwiza bose bahindurwe nabyo kuko ntabwo ari ukumenya gusa ahubwo ni ukubwumvira kugira ngo twitwe abana bawe tubyambaje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amena Murakoze cyane kubwo kumva ubutumwa bwiza ni pasere mpazi birego Pierre nimero ya telefone kubashaka kuzaja batubaza ni 0783 40 0335 naho tigo ni 0724 34 66 39 imana ibahe umugisha murakoze Reka tugushimire washuti mukundwa wabanye natwe uyu mwanya kandi tugusaba kudufasha wamamaza ubwami bw'Imana sharinga buno butumwa kugira ngo abantu barusheho kumenya Imana bava mu mwijima binjire mu mucyo ubutumwa bwiza ubwami bw'Imana amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mugire ibihe byiza azaba fit ingororano yo guhema buri wese Guarani mirimo